cyo cyakomeza gushima imana tuyisingiza aho twarimo turebera hamwe ibintu bine umuyisilamu wese abasabwa kuzirikana nkuko twari tumaze kubibona umuyisilamu arasabwa kuzirikana ubumenyi no kubuha agaciro agasobanukirwa imana ye akanasobanukirwa ubuzima bwe bw'ahangaha kuri iyi si mu gusobanukirwa imana twagaragaje ko ari cyo cy'ibanze kurusha ibindi byose mu buzima bwawe bwa buri munsi gusobanukirwa amategeko y'imana nicyo cy'ibanze kurusha ibyo ari byo byose wasobanukirwa ahangaha kuri iyi si niyo mpamvu nk'uko twabivuze ababitakaje babuze ituze n'umunezero mu mitima yabo icya kabiri ni ugushyira mu bikorwa bya bindi wamenye niba koko imana igutegeka ko ugomba kuyegurira amasengesho yawe ya buri munsi uramenye ntuzagira ikindi uyibangikanya nacyo uramenye ntuzagira undi wambaza cyangwa se utinya cyangwa se ukunda kandi mukuri urwo rukundo nuko kwambazwa wakabihariye imana yo yakuremye imana niba igutegetse kugaburira abakene imana niba igutegetse kubaha ababyeyi byumve ubitege amatwi ubishyire mu mutima nurangiza ubishyire mu bikorwa byawe bya buri munsi birababaza iyo usanga abavuga imana bayivuga ariko ibikorwa byabo bitandukanye n'ibyo bavuga wagera mu rugo rwe ugasanga atoteza umukozi we mu rugo cyangwa se mu kimwe wanagera mu kazi ke ugasanga niwe mwibone uruta abandi bose ahangaha nibyo koko uyu muntu yamenye imana ariko ayimenya ku rurimi ntarayimenya mu bikorwa ni gute ukunda imana ni gute wubaha imana ukabutubaha ababyeyi bawe kandi mukuri nyuma yo kubaha imana imana itugaragariza ko tugomba kubaha ababyeyi noneho twe mu idini ya isilamu ntago bivugwa kubaha ahubwo ni ukwitura ineza kandi ntitwabasha kubitura ineza niyo mpamvu igihe cyose duhora duciye bugufi munsi y'amategeko yabo cyangwa se munsi y'ibirenge byabo turi tayari ko binabaye ngombwa ko badukandagiraho bakatugenda ku mitwe yacu twabyemera umwe mu basangirangendo yaje kuregera umwe y'imana Muhammad ayibwira ati ewe n'umwe y'imana papa wanjye aranzonze icyo ntunze cyose aragikenera cyangwa se arakintwara aramubwira ati wowe n'ibyo utunze n'ibyaso cyangwa se n'ibya papa wawe byumvikana ko rero umubyeyi afite umwanya ukomeye cyane mu buzima bwa muntu mu buzima bwa wa wundi ushaka kugandukira uwiteka ibi rero nibyo twita ibikorwa icya gatatu umuyisilamu asabwa kuzirikana nuko bya bindi byiza wamenye bya bindi byiza washyize mu bikorwa ni byiza kubihamagarira bagenzi bawe adawatu ilayhi guhamagarira kwerera imbuto bagenzi bawe ubereka inzira n'agakiza waba warakiriye ubereka ko mukuri nabo basabwa guca bugufi bakiyegurira imana unabereka ko mu muco hari icyo wahindutseho ubahamagarira ibyiza kandi ubabuza ibibi ibi byose tuzagenda tubirebera hamwe uku guhamagarira abantu ibyiza ni akazi k'intumwa z'imana n'abahanuzi bagiye batubanziriza niko kazi gafite agaciro kurusha akazi kose dukora ahangaha kuri iyi si ari naho imana yagize iti ese ninde waba mwiza akavuga meza akagira agaciro kurusha wa wundi uhamagarira abantu ibyiza kandi akaba arangwa n'ibyo bikorwa n'ikindi akaba ari umugandukiramana akaba ari n'umuyisilamu nibyo koko hari abakora ibwirizabutumwa ariko muri uko gukora iryo bwirizabutumwa ugasanga ntibasa nk'ibyo bakora niyo mpamvu imana yagaragaje ko ufite agaciro kurusha abandi ni wa wundi uhamagarira abantu ibyiza akaba abikora kandi akaba ari mu bagandukiramana kubera ko mukuri ushobora no guhamagara abantu ibyiza ukanabikora ariko ukaba muri uko kubikora no guhamagara abantu ibyiza ukaba utari umugandukiramana ukaba utari umuyisilamu nabyo ni akaga gakomeye cyane nta kindi uretse ko imana itubwira iti tuzafata bya bindi bakoze tubibegereze imbere ku munsi w'imperuka aho bazaba banyotewe ko ibi bikorwa bibarokora niturangiza tubihindure umuyonga ibikorwa byose uzaba warakoze utagandukira imana uzaba warakoze utari umuyisilamu
byose ku munsi umeruka Imana izabihindura umuyonga kubera ko ntiwabikoze ugambiriye kugandukira Imana ahubwo wabikoze ugambiriye gukuza izina ryawe no gukuza no gushaka amaronko yahangaha kuri iyi si. Icya kane aricyo dusorezaho muri aya mategeko cyangwa se muri ibi bintu bine ni ukwihangana. Reka tuze kugikomeza, murakoze.